Nanjye numva nabikora kumba mbona ari byiza kandi bikanshimisha cyane kubikora. Kandi umuntu umugaye nawe akabasha kwibona mu bantu batamugaye akabona ko hari icyo ashobora kubafasha cyangwa nabo bakamufasha mu gihe haba hari icyo adashoboye. Bitekereza ko ni byiza kuko bituma abafite umuga nabo biyumva ko ari abantu nk'abandi kandi nabo bakimva bishimye. Mbona abakinnyi babikina bishimye najye nkumva ndanezerewe ku buryo iyo mbirambo mbona binteye kwishima.